Senyesa uyu munsi buramazara. None ndimo amagaye none zisahara. Allô chérie. Umeze ute? Meze neza. Ese chérie, ko udaheruka nyine kunsohokana, byagenze bite? Ariko se ahubwo se ufite akanya ryari? Ejo nyine umwanya ndawufite. Reka ujye umenya ko igituza mu rutoki ari amakoma. Nta kibazo, ndawufite, uzambwire. Okay. Bye my love. Sawa sawa, nareba ato bakanguza iyi minsi nazo zihora zasamye, kandi wayibwira ngo ize umuntu yongera igare yakura umuntu boshye za bisi zanwezamo kukamwurira yo gusa bahora basamye boshye murembe ko mburenze haracukuye n'umuntu atarapfa. Aya yasaba kumarangira akora amafaranga koko, hakubona ngeze yankaraza karawundi nk'uko karaza kuko kana maze amazi akahindura divayi, nanjye ubusenyi sikahindura amadore ngo isoko isukari majyane. Nta nubwo ari akane imvura ihitutse, ariko reka nze nkwereke, nze nkwereke, nze nkwereke. Kuko Imana irebera kugira ngo igihombe abasore ko mfite ababyeyi shaka, kuko Imana mva kaimbwa imanuka ihiye nagushakaga bya hatari. None se imbwa ninde, avoka ninde? Ah, oya, ariko urabyumva nyine. Ubwo ntari Umurundi, ndi Umunyarwanda. Ariko bamwe muri twe mwansetse, ugasanga uhura n'umuntu ngo sinzi aho mvuye, tuzi aho uvuye kandi. Ariko rero njye nagushakaga rwose, mva nkubwire niga yanjye ushaka ko nkubita udufaranga. Gusa mfatiraho mboneye n'inda. Se, mwana, sinzi rero, mu minsi mike isigaye warahindutse. Umuntu ahindutse, uraje uhura n'umuntu mu mfatira gusa amafaranga, urashaka angahe? Mwana, wowe n'icyo kintu rero mwarumva njye nkubita nk'udundi nka vene aho ngaho ejo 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 ejo. Ejo, uyu munsi ejo, urumva ejo nzajya guhereza amazi nuko Imana. Wawe ubu nzaza nanjye mfuka. We mwana, cyangwa ubita vene mwana. Nanjye nakunze kureba cyo ndakohereza kuri momo. Eh, ntacyo yankubita kuri mama mwana njye Oya, ariko reka nkwereke, ngiye kuguha nka 5 aha ngaha. Oya, si ubwo bitanamara iki mana, njyewe ejo ejo. Yakumarira iki se wari uzi ko uyabona? Umunyereje kukureba mana. Undeba aha ngaha se ni mu rugo uvuye? Ariko nawe usizemo wayamaye koko. Oya, fata mva mu kinyo ejo ejo. Njyewe ejo. Izuba rirarenga nkuriho, urumva? Njye ejo Ejo rwose. izuba ritazarenga utampaye amafaranga yanjye. Njye nayaguha, njye rwose wana uzanyica, ahubwo urakoze rwose, urakoze cyane. Hari ahe. Eh, boss we. Rwose mfite ikibazo gikomeye cyane. Wanshakiraga iki se? Ikibazo cy'amafaranga. Amafaranga angahe? Rwose wagira ngo ugurize 20,000 ugere nkemura akabazo kanjye, iminsi 3 yonyine ndazinya kugarurira. Bazayagarura? 3 rwose ako kanya. Iminsi 3? Ndazinya kuzanira pe. Batayangarurira? Ah, ninyakuzanira rwose uzangura icyo ushaka cyose, ariko icyo nzi cyo ni uko amafaranga azaba ahari yose yose yose. 20. Ntabwo nzarinda kuza kukwishakira. Oya, ntabwo uzaza rwose, mfasha cyane rwose. 20,000? 20 pe, mfasha ugiriye neza. Ndakohereza kuri telefone, ntabwo nyaguha mu ntoki. Ariko ntacyo ndakwizeye rwose. Ndakurengerezaho nawe kubikoza, nta kibazo. Yego rwose. Kandi wazamuye 20 gusa. Wampa nimero yawe? Oya, niyo ngiyo uhamagaye. Iri iyi Iyi ngiyi? ngiyi. Okay, sawa, reka zinyashyireho, ubwo nyuma y'iminsi 3 uzayanzanire hano. Rwose 3 nayo tugiye kuzanira. Sawa, urakoze. Sawa, urakoze cyane. Ubundi ukundi wahamagara she ko nawe ajyaga amurwanaho kera, gusa yarwanaho akamuha amafaranga ra, kamuhamagare kwanza, amuhamagare nawe mutere inzoga, ntabwo nariye bake ngewe. Hello? Alo? Umva se, hano ni ibintu byakaze. Byakaze bite? Shaniga yanjye kabisa, nkeneye amafaranga menshi menshi, sinzi ko ndi buyabona ahubwo. Ase byabihora byakaze? Umva se, ngo bita nka vene aho ngaho, singira uko akantu ikibazo nikemura, kuwa kabiri uzaze nyaguhe. Eh, buri munsi uranyambura, njyewe hano nakongera kuyaguha. Aya ntabwo nzakwambura mani, kuwa kabiri njya n'ibirenga nzakungukira. Okay, nariri noneho. Ndaje mu kanya nyaguze. Sawa, yashyire ku iyi ngiyi 168. Sawa nari. Sawa. Ha, none se. Wampamagara ntafate telefone koko, kandi nshaka kubaha amafaranga yanjye. Aratinze, igihe twahanye cyararenze. Kanze nigerereyo, ariko arambona aranyishyura. Kangereyo. Reka arimuhamagara ntafata telefone. Uriya mwana ni umutekamutwe pe. Reka nze nigerereyo. Ariko arambona aranyishyura umwanya wanjye yantesheje. Kwihagarika. Nikoye, ndavana nkubwire. Kingura, ndagushaka. Uri he? Ari he? Enda sha. Yego, nanjye anyishyure. Nawe kuri mideli. Yego ko mana yanjye, ceceka. Akagabo ngo nakagurije amafaranga, none ndabona kanze kuza. Ariko ni mu nzu, Nasohoke. mu kanya arimo akaraba. Nabonaga amazi arimo atemba hano. Hakuze ubu uyu muhungu azafatwa he? Yarira neza neza, banze no kuhava asohoka, amaherezo ni ayahe? Ituze none nsohoka byose n'ikiboko, urumva ngiye no Oya, narije kungiye, ntabwo nyine atayampaye. Oya rwose, nanjye simpava. Enda sha, sohoka sha. Sohoka, ntabwo byemerana. We bana we, ntabwo mbigira none byaje byose. Kate. We mugingo batumye n'inyanja koko. Yawe. Enda vayo. Ase wakinguye wa muhungu? Niko sha. Yego. Reka cyane yinyariye. Ariko imbwa zibaho pe. Ariko se ko namwakabombye ni amahoro? Ndashaka amafaranga none sigiye bambaye ko cyarenze. Ndashaka amafaranga. Kuwa kabiri se ntibyarenze, ukwezi ntigushize. Ariko rero rwose iyo mutanungura mukaza ejo rwose, ejo amafaranga yanyu Oya, yose nta byejo, njye ntabwo mavuta. Wampaye igihe narakwihanganiye cyararenze. Rwose ejo rwose. Noneho umva nkubwire. Ubwo utangiye kuzana iby'ejo, ndavuye nkwereke. Ii, rwose. Tugende mu buyobozi. Tugende. Tujyane mu buyobozi. Tujyane mu buyobozi. Tugende mu buyobozi. Tujyane mu buyobozi. Ibyo biri mu Ubu ndagenda ariyo koko. Babyihoreye, ubuze twari twatakaza kazi. Tugende kazi. Abatoreye. Oh my God. Sheri, ugiye he? Uri kumutwara he? Ubu se ni sheri wawe? Ni sheri wanjye. Umujura. Ntiyinyarira. Bamuhaye amafaranga na n'ubu ambeshya ngo ejo, none reka tugende. Gusohokana uno mukobwa. Umva mbabwire. Tugende. Tugende. Ariko Tugende. Rwose uranyanze rwose. Ba, tugende shaba, tugende. Ba, tugende.